Yese gubwa neza cyane akomeje gukurikira Charlotte Vinizza ko meze neza cyane ahantu hari yatandukanye. Nizera kuri gukomeza kugubwa neza cyane, ariko mbere na mbere ndabanza ngushimire cyane ukomeza kutwereka ko dushyigikira, ukora subscribe, ugakora share ndetse na comment hano kuri Charlotte TV. Nibyingenzi kandi nibyigiciro cyane. Much respect to you. Yes, nk'ibisanzwe rero nkuko tugenda tubategurira amakuru menshi cyane agiye atandukanye, kakanye rero tunyarukiye muri showbiz. Yes, yitwa Ngabo Medard Djabel, akaba ari umuhanzi nyarwanda uzwi ku izina rya Medi. Yes, ubu akaba arimo abarizwa muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Yes, mu minsi yashize rero mwagiye mwumva ko uyu musore yahinduye kariyeri kabisa, yavuye mu njyana ya seki la music cyangwa guhimba indirimbo zisi cyangwa indirimbo zisanzwe nk'uko benshi bakunda kuzita. Rero ahitamo kujya mu njyana ya gospel cyangwa mu ndirimbo zihimbaza Imana. Yesu umugabo rero nyuma yuko ateguje abantu ko agiye gusohora indirimbo cyashyitwa Blessed, abantu bagatangira kwibaza batsi indirimbo izasohoka ryari. Yesu hamaze amezi menshi cyane kabisa, cemwe amezi menshi cyane uyu mugabo agenda agaragaza ko yiteguye gusohora indirimbo cyashyitwa Blessed nyuma yuko atangaje ko yamaze kwerekeza muri gospel music, yamaze gukizwa kabisa. Uyu mugabo rero ku munsi w'ejo nibwo byaraye bimenyekanye ku indirimbo ye izasohokera. Yaramaze igihe ashyira utuntu tw'udu hashtag hanze kabisa, utuntu tw'utubana hanze tugaragaza ko iyo ndirimbo mu by'ukuri iri hafi gusohoka. Ku munsi w'ejo rero nibwo yanyarukiye kuri konti ya Instagram yitwa Medi Updates. Arangije rero aravuga ati se ku itariki 20 muriteguye. Ibaje mu rurimi rw'Icyongereza agira ati on 20th are you ready? Yes, nuko yabivuze arangije nyine ahita ko ashyiraho hashtag y'indirimbo yitwa Blessed. Yes, bishatse kuvuga ko rero ku itariki 20 z'ukwezi kwa kukuboza cyangwa z'ukwezi kwa 12 umwaka w'ibihumbi 2022 aribwo umuhanzi witwa Ngabo Medi Djabel Medal, yes, aribwo azasohora indirimbo yiwe yo kuramya no guhimbaza Imana yitwa Blessed cyangwa uhiriwe cyangwa ufite amahirwe. Tugerageje kubisemura mu Kinyarwanda, Blessed means uhiriwe cyangwa ufite umugisha, ibintu nk'ibyo byose. Ya nuko gahunda zimeze rero, ariko nyuma yuko abitangaje ko yamaze kwerekeza muri gospel, ni ibintu bitagiye byishimirwa n'abantu benshi cyane bagiye batandukanye, kubera ko abantu benshi cyane barababaye igihe bitewe n'izi mpamvu zikurikira. Uyu muhanzi witwa Ngabo Medard Djabel cyangwa Medi ni umwe mu bahanzi mu by'ukuri navuga ko bagize uruhare mu kuzamura music industry y'u Rwanda, abifatikanyije n'umugabo bita Mugisha Benjamin cyangwa The Ben cyangwa umugabo witwa Tiger B cyangwa The Ben. Ni umwe mu bahanzi bazamukanye abantu benshi kabisa, bakavuga bati abagabo mu by'ukuri bakoze ibintu bidasanzwe mu muziki nyarwanda. Ngabo Medal ni umwe mu bahanzi bagiye bakunze guhimba indirimbo z'urukundo mu by'ukuri ziryohera amatwi, zentertaininga abantu cyangwa zibasusurutsa mu buryo bugiye butandukanye. Yesu urabizi ko uyu niwe muhanzi wakoze amateka mu Rwanda yo kuba yagira miliyoni aba subscribers kuri YouTube. Ni ibintu bitari ngerura bikorwa n'undi muhanzi nyarwanda kuri YouTube mu by'ukuri, ndetse n'abakora ibindi biganiro bisanzwe, yaba uretse televiziyo bita Afrimax TV yakoze aya mateka
yo kuzuza miliyoni kuri Instagram, kuri YouTube, murambabarira. Nta wundi muntu ari wigera ubikora uretse umugabo bita Ngabo Medard Jabert. Yes, ibi bigaragaza ko rero uyu muhanzi afite igikundiro kidasanzwe hano mu Rwanda ndetse no hanze. Kiri nakubwira ko uyu mugabo ari we waciye agahigo ko kugira indirimbo yerebwe n'abantu benshi cyane. Ubu indirimbo yitwa Slowly iri gukabakaba muri miliyoni 70 zirenga 75 zirenga z'abantu bayirebye. Murumva ko mu by'ukuri umugabo akomeje kugenda yandika amateka. Niyo mpamvu rero abantu benshi cyane barababaye mu by'ukuri nyuma y'uko uyu mugabo witwa Ngabo Medard Jabert Medi afashe umwanzuro wo kwerekeza muri gospel, akavuga ko injyana za secular music azishyizemo akadomo. Bibaye rero nyuma y'uko yaramaze gushinga urugo, nyuma y'uko yaramaze kurongora umugore w'umunya Ethiopia witwa Mimi Mathira. Ubu gutyo bakaba baramaze no kwibaruka umwana wabo w'umukobwa. Yesu yaracyari Charlotte TV rero nagiraga nkubwire wowe wari umaze iminsi utegereje indirimbo ya Medi twa Blessed ko izasohoka ku itariki 20 z'uku kwezi kwa 12 umwaka w'2022. Yesu yaracyari Charlotte TV, nge nitwa Shalom. Reka nkubwire ngo rero amahoro y'Imana akomeze kubana nawe. Imana ikomeze iguhereza amahirwe mu byo urimo urakora byose. Reka nkubwire ndirero, ciao ciao, shalom shalom.